tubahaye ikaze mwese abakurikiye Hirwa TV Rwanda. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ijambo ry'Imana. Twabateguriye ijambo rivuga ngo haracyari ibyiringiro. Ngiye nk'uko mumenyereye, nitwa Mugore Wera Egidia, ndi umumama Yesu yagiriye neza, nanjye yampaye umwana mu myaka 15, ndi ku musozi wo gutegereza Imana. Rero niyo mpamvu uyu munsi nateguye ku ijambo rivuga ngo haracyari ibyiringiro. Haracyari ibyiringiro rero ni ijambo rikomeye cyane. Nagira ngo rero mbasabe tubanze twubaha Imana, dusenge, hanyuma dukomeze uyu murimo wa data. Turagushimiye Uwiteka Imana yacu, tugushimiye kuri Uwera wa Isiraheli, tugushimiye kukiranuka muri byose, uri intwari mu ntambara, uraseruka tukakubona. Rero uyu mwanya tugiye kuvuga icyanditswe cyawe, tugiye kuvuga imirimo n'ibitangaza ukora, tugiye kuvuga databuja ibyinshi wakoreye abantu bawe, natwe data ubane natwe. Tugirire neza rero uyu mwanya wose tugiye kumvira ijambo, tugirire neza amatwi agiye kuryumva. Reka mwami wanjye buri muntu wese wumvira ijambo rimugirira akamaro. Urakoze kukuri Imana mu izina rya Yesu, amen. Haracyari ibyiringiro ni ijambo tugiye kwigaho, ni ijambo rikomeye cyane, ni ijambo umuntu ahagararaho ukariha agaciro ukaryumva. Ibyiringiro ni ukwizera. Kugira ibyiringiro ni ukwizera ibyo utarabona ko bishoboka. Haracyari ibyiringiro ni ukugira kwizera muri wowe, ukumva ko ibintu byizeye byanze bikunze ko bizasohora. Ni ukugira ibyiringiro ukumva yuko ibyo wabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Ni ukugira ibyiringiro ukicara ukavuga uti byanze bikunze, nubwo uyu munsi ntarimo kwiga, nubwo uyu munsi mbona minerivare nayibuze, nubwo uyu munsi mbona bitarimo kunshobokera, ariko ukagira ibyiringiro muri wowe yuko Imana izabigushoboza. Nshuti yanjye mwene data, komera rero, ihangane, nubwo ubona bikomeye uyu munsi, ariko haracyari ibyiringiro. Ihangane nshuti yanjye, ihangane wowe ubona ko bikomeye, ihangane nubwo ubona uyu munsi bari kugusohora mu nzu, ariko haracyari ibyiringiro. Komera, shikama muvandimwe, haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwa kikongera kigashibuka. Haracyari ibyiringiro yuko uyu munsi wabura icyo kurya, ariko ejo ukongera ukarya. Haracyari ibyiringiro ko uyu munsi baguhagarika ku kazi, ariko nturare ubusa. Hari ibyiringiro yuko uyu munsi bagusohora mu nzu, ariko ejo ukabasha kubaka. Haracyari ibyiringiro yuko uyu munsi wari uri muri keredi ya banki wabuze icyo wishyura, ariko haracyari ibyiringiro yuko ejo Imana yo mu ijuru yagucira inzira ukongera kubona icyo wishyura. Nshuti yanjye muvandimwe, reka dusome ijambo ry'Imana riri hano muri Yosuwa ibice 9 n'umurongo wa 7. Haravuga ngo nuko Yosuwa ahagurukana n'ingabo ze zose n'ab'intwari bakomeye bose bava i Gerugari. Uwiteka abwira Yosuwa ati, ntubatinye kuko mbakugabije. Nta muntu wo muri bo uzahagarara imbere yawe. Maze Yosuwa arabatungura. Amena. Iyo Uwiteka kugabije abantu, iyo Uwiteka kugabije ikintu ukigeraho, ikintu cyose wajya gukora ujye ubanza wiragiza Imana. Ikintu cyose waba ugiyemo ujye ubanza wiragiza Imana, ubwira Imana ngo ndabizi neza ko ushoboye. Uwiteka yabanye na Yosuwa, Uwiteka yahagararanye na Yosuwa. Bari barabazengereje, bararwanaga, ariko bakabona ntago batsinda, bakabatera bakabarwanya. Ariko igihe kiragera, Yosuwa afata icyemezo, afata umwanzuro, aravuga ati ngiye imbere y'Imana. Arayibwira ati noneho ndahagurutse, Uwiteka ubane nanjye. Imana nayo irangije iramwemerera, maze iramubwira ngo genda nzabana nawe. Haleluya. Uwiteka ahagararana na Yosuwa, ngarangije ahagurukana n'ingabo, ahagurukana n'abakomeye, ahagurukana n'abatware, arahaguruka arabatera, kuko Uwiteka yari yamubwiye ngo haguruka nzabana nawe, ngo kandi ntubatinye. Nshuti yanjye mwene data, nawe witinye ibyo urimo guhura nabyo, nawe witinye ibibazo ufite uyu munsi, witinye ibigeragezo urimo uyu munsi, kuko nawe Uwiteka arakubwira ngo haguruka, ngo kandi ntubatinye nzabana nawe. Humura rero nshuti muvandimwe, komera, shikama, kuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi Uwiteka arabakugabije. Haleluya.
Yosuwa arangije arahaguruka arabatera, aragenda ararwana ariko abona biracyakomeye. Arangije arahagarara, arangije aravuga ngo ngiye gutegeka ngo mu izina rya data wa twese. Haleluya. Yari ari kumwe n'ingabo ziwe, arangije abona amanywa arimo aramusatira, abona igihe kirimo kiramugendana, nyamara urugamba ruracyakomeye. Arangije ahagarara mu kwizera. Haleluya. Aravuga ngo ariko nubwo turimo kurwana, ngo nubwo ndeba urugamba rugikomeje, ariko haracyari ibyiringiro. Nshuti yanjye nawe muvandimwe, haracyari ibyiringiro. Komeza urwane n'ibyo urimo guhura nabyo. Komeza wihanganire mu bigeragezo urimo uyu munsi, komeza wihanganire mu kibazo urimo uyu munsi, kuko haracyari ibyiringiro. Ntabwo Yosuwa yacitse intege, kuko Imana yari yamubwiye ngo haguruka nzabana nawe, ngo kandi ntubatinye, nawe witinye ibyo urimo guhura nabyo. Yosuwa yararwanye, arangije arahagarara, aravuga ngo noneho ngiye gutegeka. Haleluya. Nawe uyu munsi utegeke ibyo urimo guhura nabyo, nawe uyu munsi utegeke ibikunanije, uyu munsi utegeke intambara urimo guhura nazo, uyu munsi utegeke ibigutsikamiye, nawe uhagarare mu kwizera, kuko uhagararanye n'Uwiteka. Haleluya. Uri kumwe n'Uwiteka ntagatsindwa, uri kumwe n'Uwiteka ararwana akanesha, uri kumwe n'Uwiteka ntaburara uyu munsi ejo akarya, uri kumwe n'Uwiteka amusohora mu nzu ejo akayiboniye, uri kumwe n'Uwiteka ararwana agatsinda. Nshuti yanjye mwene data, komera rero nawe ushikame, kuko ndabizi neza urugamba uzarutsinda. Hanyuma Yosuwa arangije arahagarara imbere y'abigishwa be, ahagarara imbere y'abasirikare yayoboraga, arangije aravuga ngo ndategetse ngo wazuba we hagarara. Amina. Aravuga ngo ndategetse ngo zuba ngo hagararira aho ugeze, ngo nawe wakwezewe ngo uhagarare, ngo kugira ngo mbanze ndwane nsinde. Gira ibyo utegeka uyu munsi, gira ibyo utegeka bigutsikamiye nawe uyu munsi. Yosuwa yari yarambiwe mwene data, Yosuwa yari yabirambiwe, Yosuwa yari yarambiwe ubuzima arimo, Yosuwa yari yarambiwe kurwana agatsindwa, ariko arangije aravuga ngo uyu munsi nahagurutse, uyu munsi ndarwana, kuko Uwiteka yambwiye ngo ndabakugabije. Nyamara Yosuwa yararwanya aratsinda. Izuba rero ryaramwumviye rirahagarara, ararwana aratsinda. N'ukwezi kurahagarara, ngo arangije yarabishe uwo munsi abanzi babo, yarwanye nabo uwo munsi barabarwanya, barabatsinda. Arangije urugamba rurangiye, arangije arongera aravuga ngo wazuba we, ngo ngaho komeza ugende, kuko urugamba narindiho ndarusoje. Nawe rero mwene data muvandimwe wanjye, hari ibyari bikugoye, hari ibyo warwanaga nabyo uyu munsi, hari ibyari biguhagurukiye wumvaga yuko utashoboye gutsinda, ariko haguruka. Amena. Haguruka, wikura amaso ku Uwiteka. Uyu munsi byikurambira ngo wumve wamukuraho amaso. Komeza ubihanga amaso, uvuga uti cyonzi cyo haracyari ibyiringiro. Amena. Umugabo Samusoni ndamukunda cyane, yanze gukura y'amaso, nyamara bamukuyemo amaso. Yanze gukura amaso ku Uwiteka, nyamara amaso ye bari bamaze kuyamukuramo. Aravuga ngo nubwo amaso yanjye yakuwemo, ngo ariko haracyari ibyiringiro ko Imana yanjye nkunda. Haleluya. Aravuga ngo haracyari ibyiringiro, ngo nubwo amaso yanjye yavuyemo ntakiyafite uyu mwanya, ariko haracyari ibyiringiro. Imana yongeye gusubiza Samusoni imbaraga, igihe ataragifite amaso, yongera kurwana aratsinda. Uwo munsi ndabyibuka neza, Samusoni Imana ihagararanye nawe, nubwo amaso yiwe yari yamaze kuvamo, ariko Imana yabanye na Samusoni kugeza ku munota wa nyuma. Nawe mwene data, ikibazo urimo, ibigeragezo urimo uyu munsi, intambara urimo guhura nazo uyu munsi, ibyo ari byo byose humura, haracyari ibyiringiro, wicika intege, komera mu rugendo. Mwene data rero, ijambo nagira ngo twumvikane muri uyu munsi, ijambo nagira ngo tuganireho, dukomezanye urugendo rujya mu ijuru, dushyigikirane, ni ukukubwira ngo haracyari ibyiringiro. Wicika intege muvandimwe, wicika intege murumuna wanjye, we wumvaga byanze, we wumvaga utabishobora, we bari bagusohoye mu nzu, wari umaze igihe kinini utabyara, wari umaze igihe kinini uri ku musozi w'ibigeragezo, ariko haguruka uyu munsi ube Yosuwa. Haguruka uyu munsi uhagarare udatsinzwe, uhagarare ukomeye, uvuge ngo nanjye uyu munsi ndategetse. Muhagarare mwabigeragezo mwe mwari munsikamiye, kuko Uwiteka yavuze ko agiye kubana nanjye. Rero mu nshuti yanjye muvandimwe,
ndagukangurira kuba hafi y'Imana. Nakubwira ngo komera, nakubwira ngo wicike intege. Hamagara Uwiteka abe mu byawe, hamagara Uwiteka arwana urugamba urimo, hamagara Uwiteka muhagurukane mu rugamba urimo, hamagara Uwiteka mugendane mu nzira urimo kugenda muri uyu munsi, hamagara Uwiteka mu bigerageza urimo. Ndabizi neza ntabwo uzatsindwa, ndabizi neza ntabwo uzaneshwa, kuko Uwiteka yakubwiye ngo humura nzabana nawe. Uwiteka ntabwo agutererana. Rero nshuti yanjye, komera, haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwa nyamara kikongera kigashibuka. Humura rero muvandimwe, ukomere nubwo uri kuri uyu musozi, ariko Uwiteka aravuze ngo humura, abanye nawe, azakurwanira kandi azakuneshereza. Rero nshuti bavandimwe, bagenzi banjye, bagenzi bajya mu ijuru, dufatanyije uru rugendo, turi kumwe muri iyi si, nimukomere, nimushikame, dukomere ku mwami twizeye. Ntagatererana abantu be, nanjye narabibonye n'amaso yanjye. Nawe rero komera, ibyawe Imana irabizi kandi izabishyiraho iherezo. Rero nshuti bavandimwe, twabanye muri uyu mwanya, twari kumwe dukurikira ijambo ry'Imana. Yesu abaha umugisha. Rero umwanya twe twateguye warurangiriye ahangaha, tuzakomeza ubutaha. Yesu abaha umugisha. Murakoze. Reka twubahe Imana dusenge. Uwiteka Imana ya Isiraheli, Imana ishobora byose, twumvishe ijambo ryawe ryiza rivuga ngo haracyari ibyiringiro. Natwe databuja wera, duhe twongere kugira ibyiringiro mu byo twizeye. Reka twongere kugira ibyiringiro mu buzima turimo, reka twongere kugira ibyiringiro mu bitugora, reka twongere kugira ibyiringiro mu biturwanya, maze uhagarare utubere Imana, maze uduhe imbaraga zo kugira ngo tubashe kubinesha, kugira ngo natwe ubwo uzagaruka tuzabashe kugusanganira mu gihugu cyo mu ijuru. Urakoze rero Data, ukomeze kuduha kuba maso, ukomeze kumenya ibyanditswe, ukomeze kwita ku ijambo ryawe, kandi uzaduha iherezo ryiza. Urakoze, byose tubyatse mu izina rya Yesu.